Ariko se koko ndacyatekereza nkibaza nk'uwo mwana wanjye ariho koko? Umwana wanjye ari se? Umwana wanjye aracyari amahoro? Umwana wanjye hari igikoko cyaba cyaramuriye? Basi se haba hari n'uwamutoraguye? Se uwamutoraguye we yaramugurishije, aramufite, bimeze bite? Mfite agahinda k'umwana wanjye, mbabaje ukuntu umwana wanjye abayeho nta nyina. Rwose abayeho byo ndabizi ko ariho. Isambu namutayemo sinkeka ko hari umuntu waba aramubonye. Oya, ariko umwana wanjye aracyariho, umwana wanjye ni muzima. Mba nabuze amakuru amanywa nijoro. Imana umpaye umwana wanjye nakwitura nkakwitura. Ariko ubundi mbere reka nkubaze ikintu kimwe. Ubwo uba wikoreye amaboko urugo rwanjye, uba wikoreye amaboko y'iki? Umwana, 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 umwana yabaye umwana, umwana. Ariko ubundi iyo ujyana nawe umwana, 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 mama sinzajya kumva abwira ngo umwana. Hano ntabwo ari kwa muganga, hano ntabwo ari mu bitaro, ariho ntabwo ariho bashakira abana. Uzajya kumushakira wamusize. Sinzajya kumva induru mu rugo rwanjye. Wananiwe gufura, wihagaze wikoreye amaboko. Urabona uzayikora kugera ryari? Umwana yabaye umwana, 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 umwana ni amafaranga uvuga hano muri uru rugo. Umwana ni inzu nyubakira umwana, bisobanura. Iri jambo nkwambi ndi kubwira, ubundi uri umubyeyi. Urabona ndi igiki? Urabona ndi igiki? Urabona ndi Sinzi icyo uri igiki? cyo pe. Ntabwo uzi icyo ari Kuko cyo. umubyeyi nk'aya ntabwo akaba yabwira umwana w'amagambo angana gutya akomeretsa bigeze aha ngaha. Njyewe noneho kuva aho naboneye ngo ni se ngo uriya mwana, byahise biva ku mirari. Umva, reka nkubwire, ahubwo waranyiteje birenze kunyiteza. Urumva aragiza ngo umwana, umwana, umwana. Ujya ubura kubyuka ukajya kuvoma amazi nk'abandi. Dore n'amazi yabuze ahantu hose, mvuye kuyashakisha nayabuze mbaririza. Urabona gufata ijerekani ngo ujye pfiriya mu kabande. Baniriza se ubundi uzanyaya umunsi umuntu yagukorera buri kimwe cyose baba wamushima, hari ukuza umwuka nabi umubwira nabi gusa. Utangiye Icyo kunyifataho gutyo, utangiye kunyifataho Mama, gutyo. icyo nakora cyose ntabwo wagishima. Nifite agahinda k'umwana wanjye wo kugira ngo uze umfate mu None se urimo mugongo. urafurisha iki ubu ngubu? Nta mazi ufite, ko n'utwari turimo umuntu yari butumwe kwe Ma, udufurishije. reka nkubwire, nakora byiza kuri wowe, nakunezeza bingana gute, nabonye utajya ubyumva, ntujye ubikora. Umva nkubwire Bera, ntabwo reka nkubwire, utazaza kunsuzugura hejuru yo kumbyarira hejuru. Urumva abandi bakobwa baragenda bakajya gushaka abagabo, bakajya kwicara mu ngo zabo bakabyara. Noneho wowe utangiye kuza no kumbwira wowe utangiye no kuza kumbwira ngo sinanezerwa. Urabona nanezezwa n'uko wabyaye wowe? Nanezezwa n'uko wabyaye? Nanezezwa n'uko wabyaye wangegeraho? Nanezezwa n'uko wabyaye? Mama. Hasani. Mareke. Hagarara hano nkubwire ngo usobanurire. Ma, reka nkubwire. Umbwire Abana iki? ntibakabubahe ngo namwe murengere. Oya mama. Ngaho ngwino nkubite mbibone, ngwino nkubite, ngwino nkubite, ngaho nkubite. Makugukubita sinagukubita. Urumva waranyubashye ko warabyariye hano? Oya. Yego. Ntabwo No. ibyo wakora No. njye ibyo No. nakora. Waranyubashye, waranyubashye. Iyo uza kunyubaha wicaye iwawe, nza kugusura nk'umubyeyi, abandi babyeyi bamperekeje, uri kumva? Ibyo byose None nabyo uririrwa bizaba. wikoreramo bizaba ryari? Bizaba ryari? Ntabwo nigeze mva ku Noneho isoko. ukirirwa untera iseseme. Icya mbere sinavuye ku isoko, icya kabiri narabyaye ko kubyara Iyo wamaze sinigeze kubyara ncukira. Biba byarangiye. Ngo ibiki biba Iyo wamaze byarangiye? kubyara, bamwe bagufatamo ko uri indaya, Umva. abandi bakagufatamo kuri ikirumbo, Reka abandi nkubwire. bakagufatamo ko wabyara iwanyu. Ntabwo ukiri Njye umukobwa. nzaheshwa ishema nuko nabyaye. Uzarihabwa nande? Uwo ari we Njye wese. waranshebesheje rero, wa mukobwa wa runaka abyariye iwabo, niryo jambo. Reka nkubwire, ma. Niryo jambo. Reka Urambwira iki twumvikane. se? Urambwira iki? Ntuzarengere. Ibiki se? Oya. Ibiki ngo sinzarengere? Uremera ko muri gahunda ubigiye gukurikiraho noneho ngiye kukwirukana mu rugo rwanjye? Urabyemera? Ngo unyirukana? Ndashaka kukwirukana. Bajya Induru yawe ndayirambiwe. Bajya Y'umwana ngo uzanyubahuka, ngo sindi umubyeyi. Noneho genda ujye gushaka umubyeyi ahantu. Uzaba aho ushaka, n'ubundi aho wamutwariye sinzi aho wari wahoromboye wagiye, n'ubundi uzagenda ujyeyo, sibyo? Uzagenda ujyeyo. Ndavuze ngo singushaka hano mu rugo iwanjye, ugomba gusohoka ukagenda. Nkajya he? Mu mutwe wanjye. Warambyaye. Bimaze narakubyaye. Kukubyara bisobanura kuza kunzanaho amahano hano. Warambyaye, niwe mubyeyi wanjye, nta wundi mubyeyi niyo yaza Ariko- ari uwa kabiri, ntabwo yigeze angeraho. Oya, ntukavuge unyereka nayo menyo, kuko ayo menyo yawe ntabwo soni uba washinyitse. Ariko kuki abantu ukagira ngo mubabazwa iki? Si unabivuga ngo iki koko? Ma nyine Bera, banakubaha. Uremera ko ntishimye? Ma Ewe. Ndakubaha. Utanyubashye Ma, wakora iki? ndakubaha. Nyine utanyubashye wakora iki? Basi jya ugabanye twese tugendane No, nyine gake. Utanyubashye mbwira icyo wakora. Jije nacyo. Oya, reba hano. Mama. Utanyubashye wakora iki? Utanyubashye wakora iki? Wakora iki? Sinakora n'iyo kintu. Ni igice. Ntabwo rero naje guhangana nawe hano. Sohoka, sohoka ungire mu rugo. Sohoka, sohoka, genda, genda. Ndavuze ngo sohoka, genda. Ndavuze ngo genda, ihute, genda. Buretse. Sohoka. Ndavuze ngo we ntabwo sohoka. Ni isezerano nguhaye. Ntabyo. Ndasohotse ariko nduvuyemo, singiye. Urasohoka. Singiye. Sohoka, ndavuze ngo sohoka, sohoka. Ndagiye ariko singiye, singiye. Mbese ndaje nkwereke icyo ngiye gukora, ndaje nkwereke. Ndagenda. Ko nasi mugira wibonye. Ni wowe wibonye. Urafunga, ndagaca, ndagaca. Bera, bera, hejuru yo kuzana kiriya kisyampetse cyawe hano, nta kindi nshaka. Wibeshe wongere uze hano nkwereke. So, ariko ntukigize yaranyubashye. Iyo utanyubaha ari bukore iki? Washyano.